aho mu Rwanda hari harabaye ku ingoma abavandimwe bajyaga barwanira ingoma basubiranamo ariko kugira ngo bongere bagarure ubumwe nta Ruganzu Ndoli yaje kugira ngo itazigera agenda azanayo n'umuntu yifashishije kugira ngo aze kunga Abanyarwanda no kugira ngo hari icyo batari bafite imbere kerekeye nakita nk'idindi abantu bakuru bari aha bazi icyo bitaga mandwa kuri iyi mandwa ni idini ryavuye hanze ni idini Ruganzu Ndoli yagiye kuzana umuntu kugira ngo aze yigishe kuko hari harabayeho ibyo bita amagomerane amagomerane ni abana b'umwami barwanira ingoma abana b'umwami Yuhi Gahima bari barimo uwitwa Juru Inama Byinshi Ndahiro Cyamatare na Kibogo bari barwanira ingoma abakuru badashaka ko murumuna wabo asimbura se b'umwami kandi abo ari bakuru abo nibo bagiye kuvamo abantu bitwa ngo kwa Byinshi
Rwanda rwacu rero cyari igihugu kinini ahanga handaza kuvuga ku muntu. Nereka mwo gatoya ntahantu. Ari yabanza kubera mu Budage mbere bashaka kugabana Budage bari bavuye n'ababiri n'abo neza. Iyo mu bushyo bwa 1910 niyo yashyizeho bati baragabanye igice kimwe u Rwanda rwacu rwatakaje ku turere twatugize igihugu cyacu kugira ku ruhande rureba Congo hagiye ijwi Rwisha Gisigari na Gishari mujya mu vuyo nabivuga bakabivuga no mu rurimi rw'ikombe rw'iyo mu Gisigari Shengerero ariko ba ni Kinyarwanda iyo misozi yabayise ntibanyiranye Shengerero ni ugushengerera gushengerera umwami Gisigari Gishari Nyawera Kavumu iyo misozi mujya mwibuka ku ruhande rwa Uganda batwaye ubufumbire Mabungo batwara Mororo batwara Ndorwa mu Rwanda kisaraba ariko mukubikata bari mu nama z'iyo ngiyo abaturage bari bahari bari mu gihugu cyabo